So kubera iki utamwishimiye? Ntabwo ari proud yanjye. Ntabwo? Ntabwo ari proud yanjye. Ntabwo ari proud yawe. Ubwo ushatse gusobanura iki? Abantu uvuga ngo njyewe ntabwo, uko namubonye nabonye tutaberana. Ibyo bisobanuye ko atari proud yawe, ntabwo mwaberana. Ntabwo twaberana. Mwese Ari kuki proud. uvuze ko atari proud kandi atabikubwiye? Ni ukuvuga ngo ntabwo uri kumva icyo kintu we Judy, wagiye wumva, sibyo? Okay, ntabwo ndi kumva Ni icyo ukuvuga kintu, icyo kintu ngo ndacyumvise. Uracyumvishije? Eh. Kuvuga ngo ntabwo abonye ko bataberana, ntabwo ari proud ye, ntibaberana, nicyo we ashatse ngo Nicyo ashatse bisobanure. kumenya. Okay. Okay, urakoze cyane. Uyu musore yaza kuba afite balloon, yari kuba ari type yawe? Egeze Mike. Oya. Kubera iki? Kuko ari mugufi kandi nanjye ndi mugufi. Kose ariko uyu mwana Judy, mbabarira, hindukiraho gato barebe ukuntu uteye, chérie. Umwana ateye neza nyamara. Judy. Umwana arimo neza.